Umuntu utwara imodoka y'iri rondo rya hano nyine kinini, baramuzi, niwe bahamagaraye n'uriya mugabo ngo ni site cyangwa yaramubaje. Ariko bose, umuntu wese ujya kunywera hano iwawe arakubitwa, ko ntari igisambo, mwaza tukajya iwanjye gufata fagitire ngo tugende. Tugeze hariya, ati tujyane iwawe n'iwanjye wenda iwowe tujyamo hano no kumwe n'abantu mw'abantu, ntabwo ndi igisambo rwose. Ushobora no gusanga nk'uko uhagaze ku muhanda usanga ukuntu warangiza ukaza kumwibukira, urakora nawe urakora. Sawa. Icyo ndi kintu ntabwo mvuze. Sawa sawa, ndakumva. Ntabwo bivuze ko umuntu ari umukire bavuga nanjye mfashe ntabwo. Yego. Ntabwo amafaranga mfite angana. Yego. Mukamana umuntu umaze gufata ikindi wasuzugura umuntu. Njye Umushahara mpembwa ungana iki? Amfasha. Wenda nabaye bitatu. Ntabwo umuntu wese ubonye kirazira, ntabwo uzi ubukire icyo ari cyo. Banza ubwire uyu nguyu ugira ubwoba n'ubwino nigeze sinyagira ubwoba mu buzima. Navutse ari ugupfa nzapfa, ari no kubaho nzapfa nzabaho. Uri kubyumva? Ikibi ni uko nabangamira ikiremwa muntu. Wowe n'utukagira utukanga wigeze ubona mwegeye warambwira ngo amaguru nasubiraga inyuma, uzi urushaho mwankubise bakanagurika amazi. Ihangane Musa, ihangane, ihangane. Uretse gatoya. Telefone yatse, uretse bakimwe. Uretse gatoya babikemura. Ihangane, ibindi byarangiye. Bikemura neza bivuga icyo mubwira. Ariko man, ijambo riri mu mutima. Ribaho se? Uzi umuntu ukoresha isheni y'ubuntu? Iyo yaka ibintu byose. Umuntu ukoresha isheni y'ubuntu, uzi umuntu ukoresha isheni y'ubusa? System y'akaburo bivaho. Tuza wanjye. Aya man, isheni y'ubu, isheni man irakura. Barabipimye, abasirikare bayikwamuye babijyamo byose ngo basane umuntu ari gukorera arawuyoberwa, aranga warambwira ngo nizane fagitire, tugiye kugendana n'iroza tugeze imbere. Bagushyirishaho nyine. Nanze kugenda kuzishima hariya, mubaza uburyo nakarabiye bwa mbere kazakora mu buzima bwanjye yakaruwe nawe urabona ari umuntu.